Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza tugiye kuvamo ijambo ry'Imana. Ni iminota itari myinshi tugiye gukoresha, ariko nagira ngo imitima yacu ice bugufi, twumve icyo Imana ituganiriza. Kubera ko Imana ni umubyeyi iba yaturaritse kandi iba yaturarikiye ibyiza nk'uko twatangiye kubisobongeraho, kandi ni byiza. Ijambo ry'Imana rero naryo ni ryiza, tujye turikunda kubera ko ni ryo kuri, ni ryo muyobozi. Rero mbere yuko nsoma ijambo ry'Imana Imana yampaye, reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye kubera ko ugira neza, turagushimira kurinda kwawe. Warakoze kuturinda twebwe twese, warakoze ko waduteje intambwe tukaza mu nzu yawe, tuguhaye icyubahiro. Wakoze ku byabaye byose, turabigushimiye. Presence yawe twayibonye hagati muri twe. None tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe, Mana, duciye bugufi. Imitima yacu iciye bugufi ngo yakire ijambo ryawe. Mana, rimanukane imbaraga, itsinde imitima yacu, n'abazaryumva nyuma bazafashwe naryo, kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Rero nk'uko tubimenyereye, nk'uko umuhamagaro wanjye uri, ni uwo gusoma ijambo ry'Imana ku buryo burambuye, kubera ko ijambo ry'Imana riruzuye kandi rirasobanutse, naho ubusobanuro butaba bwinshi cyangwa se butanabaho, ariko dutega amatwi ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero Imana iduhaye gusoma mu Baroma igice cya 8, duhereye ku murongo wa mbere kugeza kuri 30. Urumva ni harehare. Ndagira ngo rero ijambo ry'Imana ritege amatwi, kubera ko ibisobanuro si ngombwa. Ubwaryo rirasobanutse, abaryanditse urumva barihumekeho n'Imana, baryandika mu buryo busobanutse, kandi ijambo ry'Imana iyo turikurikiye neza tukarigenderamo, tubaho ubuzima bwiza. Ijambo ry'Imana rituma tubaho neza, nkunda kubivuga kuko bifitemo ubuhamya bukomeye. Iyo wubaha ijambo ry'Imana ukarikunda, ukagerageza kugenda nk'uko rivuga, ubaho neza, ubaho ubuzima bwiza, kubera ko ububanye n'Imana neza, kubera ko ubayeho mu buryo bwumvira Imana. Reka tuhasome Abaroma igice cya 8. Umutwe w'amagambo haranditse ngo imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu. Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamereho iteka, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe abadakurikiza ibya kamere y'umubiri, ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Erega burya bari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ariko twebwe ntituri aba kamere, ahubwo ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri ab'umwuka, niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwe. Niba Kristo aba muri mwe, nubwo umubiri uba upfuye uzize ibyaha, umwuka wari muzima kubwo gukiranuka. Ariko niba umwuka uyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubwo umwuka wayo uba muri mwe. Nuko rero bene data, turimo umwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa,
ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutaha umwuka w'ubata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana udutakisha uti Aba Data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana, kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turi abagaragu b'Imana, turabaraganwa na Kristo niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa, kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurirwa kw'abana b'Imana, kuko ibyaremwe byashyizwe mu butaka bw'ibitagira umumaro. Icyakora si kubw'ubushake bwabyo, ahubwo ni kubw'ubushake bw'uwabubishyizemo, yiringira yuko nabyo bizabaturwa kuri ubwo butaka bwo kubora, bikinjira mu mudendezo w'ubwiza bw'abana b'Imana. Tuzi yuko ibyaremwe byose binihira hamwe, bikaramukirwa hamwe kugeza ubu, ariko si byo bisa, ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana, ariko gucungurwa kw'imibiri yacu, kuko twakijijwe dufite ibyiringiro. Ariko rero ibyo umuntu yiringira iyo byabonetse ntibiba bikiri ibyiringiro. Ninde se wakwiringira kuzabona icyo amaze kubona? Nyamara twebwe ubwo twiringira ibyo tutarabona tubitegereza twihangana. Uku ni ko umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniho iminiho itavugwa kandi itaro kandi irondora imitima izi by'umwuka atekereza, kuko umwuka asabira bera nk'uko Imana ishaka. Kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye, kuko abo yamenye kera yarabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abifura muri bene se benshi. Abo yatoranije kera yarabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Iri ni ijambo ry'Imana rirasobanutse, riri kutubwira imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu. Ni ukuvuga ngo abari muri Kristo Yesu, abamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, ntateka bazacirwaho, kubera ko Yesu nyine yemeye gufata ishusho y'umunyabyaha kandi atari we, aremera yishyiraho ibyaha byacu ntabyo yakoze, aremera arabipfira atari we wabikoze, kugira ngo twebwe ababikoze nitumwemera tukamwizera tubone ubugingo buhoraho. Iyo tumaze rero kwinjira muri ubwo bugingo buhoraho, hari imibereho igomba kuturanga. Hari imibereho igomba kuturanga, tukabaho mu buzima bunesha ikibi, ubuzima bwihangana, ubuzima bukiranuka, ubuzima bwigengesera, ubuzima bwirinda. Jambo ry'Imana riravuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Nituvuga ngo turi muri Kristo Yesu, tugomba no kwera imbuto zikwiriye abihannye. Jambo ry'Imana riradukebuye imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu. Niba uri muri Kristo Yesu ubayeho gute? Ni irihe tandukaniro ryawe n'utari muri Kristo Yesu? Ahantu tubatekerezeho bene data, tubatekerezeho cyane, twijye kubaho imibereho y'abari muri Kristo Yesu itandukanye cyane n'iy'abatari muri we.
ni ikijambo ry'Imana rishaka kutubwira uyu munsi. Turi mu isi, muri mwaka twigeze kwiga ko Yesu yasabiye abo abamwizeye mbere yuko asubira mu ijuru, arababwira ati nta n'ubwo ari mwesabiye gusa, ahubwo nsabiye n'abandi bose bazanyizera, n'abandi bose muzabwira ubutumwa bwiza bakanyizera, abo nabo ndabasabiye. Yesu aravuga ati sinsabye ngo bakure mu isi, ahubwo barindire mu isi. Rero bene data, turindiwe muri iyi si. Yesu aradusabira, iri jambo mwumvise ko harimo havuga ko umwuka wera turiho imiriho myinshi, kubera ko niwe uzi gusenga uko bikwiriye. Mwuka wera araturondora akamenya ibyo dukwiriye mu gihe gikwiriye. Twebwe dusaba nabi kubera ko kwifuza kwacu guhabanye cyane n'ubushake bw'Imana, ariko nshimye Imana ko umwuka wera turiho imiriho myinshi akadusabira kubera ko azi ibidukwiriye mu gihe gikwiriye. Aha rero nashimye Imana cyane ko umwuka wera nawe adusabira. Rero birasaba ko tubaho imibereho y'abari muri Kristo Yesu, kandi turi mu isi, murabizi dufashe igihe mu ntambara. Turi ku rugamba, kandi unesha, uwihangana akageza ku mperuka, unesha niwe uzabika ikamba ry'ubugingo. Rero bene data, nabwiye ko ubusobanuro atari ngombwa cyane kuko ijambo ry'Imana rirasobanutse. Kandi turi mu isi hari igihe imibabaro iza, ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugeranywa n'ubwiza tuzambara, tuzahishurirwa. Niyo twaca mu bikomeye, niyo imibabaro yashyika, ibyo ntabwo bidukanga kubera ko duteguriwe ibyiza kuruta ibindi. Imana idufashe cyane. Rero Imana ibagirire neza, kubera ko turi abana b'Imana, turashinganye, Mwuka Wera aradusabira, Yesu ari imbere y'Imana tuvugira, kubera ko Satani we ni umurezi. Satani icyo akora ni ukujya kuturega buri gihe, ariko Yesu arahari ngo atuvugire, avuga ati abana banjye, ibyo ubarega narabipfiriye, ntinemeye kubyishyiraho, baranyemeye, bemeye ubutumwa bwiza. Rero nta teka bazacirwaho. Imana ishimwe ko nta teka tuzacirwaho kubera ko turi muri Kristo Yesu. Imana ibahe umugisha kubw'intambwe mwateye, ijambo ry'Imana turigenderemo, tubeho imibereho y'abari muri Kristo Yesu, twere imbuto zikwiriye abihannye. Imibereho yacu itandukane n'abatari muri Kristo Yesu, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Haboneka itandukaniro. Imana irashaka kutubona hari itandukaniro, Imana irashaka kutubona hari ibyo dutsinda, hari ibyo tunesha, dutsinda kamere. Imana idufashe cyane. Senga Imana. Mana, turagushimye ku bw'ijambo ryawe ryiza. Iri jambo rirakomeye kandi riratuburiye, kandi riduhaye n'ibyiringiro bizima kubera ko turi ibyaremwe bishya. Ubwo twakiraga Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, twahise duhinduka ibyaremwe bishya, kandi tunejejwe n'uko nta teka tuzacirwaho. Rero Mana, dushoboze kubaho imibereho myiza bari muri Kristo Yesu, dushoboze kwirinda, dushoboze Mwami kwigengesera, udushoboze kwera imbuto zikwiriye abihannye, dutsinde kamere ahubwo tuyoborwe n'Umwuka. Urakoze rero, icyubahiro tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe shuti yawe.